Shalom shalom ku bantu mwese mudukurikiye kuri IBTV Rwanda, ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nabane namwe. Ese muraho mumeze neza? Iwanyu imvura murimo murayibona? Twebwe ko imvura iri danje. Hari imbeho, harakonje cyane, niyo mpamvu mubona umunsi nje nifubitse. Nashatse kwifubikamo gakeya kugira ngo ndebe ko basi ubu bukonje ndwana nabwo. Kubera ko harakonje pe, harakonje cyane, ariko uko biri kose aho turi twese ntago hakonje, wenda hari abari ahashyushye, abari ahakonje muri ukuntu mwegera ahantu mufata gake, abari ahashyushye namwe ni byiza cyane, ariko twiyegereje abantu bose rwose mu mpande zitandukanye, aho muri hose mukurikirana IBTV Rwanda, turabakunda mwumve ko rwose muri abantu b'agaciro kuri twebwe. Hanyuma rero reka mbanze nsuhuza abantu bari mu Rwanda mwese, ndabaramukije. Ni ukuri amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba, ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Kristo. N'umujyi wa Kigali sinshaka kuwibagirwa, kandi ariwo ntuyemo, ubwo sinahibagirwa birumvikana. Njyewe nongere ndamutse abandi bantu rero, abantu bari muri Congo, abantu bari Uganda, abantu bari Tanzania, abantu bari muri Kenya, abantu bari Zanzibar. Hari abantu nzi bagiye Zanzibar, muryoherwe kabisa. Hanyuma abantu bari Mozambique, abantu bari Zambia, abantu bari South Africa, ndabaramukije. Reka nsuhuza abandi bantu b'agaciro cyane, ingabo ziba ziri mu butumwa bw'amahoro, ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu. Namwe narabibonye ko harimo abantu bajya bankurikirana cyane, ba Olivier, ndabaramukije. Mubyumve ko comment zanyu njya nzibona, kandi rwose mba mbazirikana no kubasengera cyane, ndetse kuko ahantu muba muri ku rugamba rukomeye cyane, ariko mujye mwizera ko Imana iba ari bugufi, Imana iri hafi yanyu, amaboko yayo aba ari hafi yanyu umunsi ku munsi. Hanyuma reka ndamutse abandi bantu bari mu Burayi, abantu bari muri Amerika, abantu bari muri Canada, Australia, Finland n'ibindi bihugu byinshi byinshi ntatondora rwose. Imana ibaha umugisha mwinshi. Uyu munsi nje gukora ikiganiro gitoya, nari mazeho iminsi nk'ingahe ngira ngo nabaha ikiganiro, ariko nongeye nagarutse kubaha ikiganiro. Ubundi buri munsi mba numva nifuza kuganira namwe. Ubushize narababwiye ngo mwandike ibibazo mwumva mushaka kumbaza. Ibibazo mwumva mushaka kumbaza mbibasobanurire, kuko nicyo mbereyeho. Kubana tuziranye nibyo byiza cyane kurutaho. Hari ababimbajije amaso ku maso, hari n'abanditse rwose, kandi mwarakoze, ubutumwa bwanyu narabubonye. Abenshi mwanyandikiye inbox, kubera yuko nimero yanjye iba hasi kuri channel yanjye, habaho nimero yanjye. Ubu uko nsohoye ikiganiro nimero yanjye biriho. Hari abantu bafashe nimero yanjye nagiye kuri radio, abo baranyandikira, narabibonye. Imana ibaha umugisha mwinshi. Hari n'abampamagara benshi pe, abantu muri Gicumbi ndabaramukije, kuko mumaze kumpamagara muri benshi muri Gicumbi. Hari abantu b'Inyamasheke bampamagaye nka 3. Imana ibaha umugisha mwinshi. Rero ibibazo byose mwambajije, hari ibyo wenda ntanditse hano kugira ngo nze mbisubize, hari nk'uwambazaga nkahita musubiza. Cyane cyane murabizi aho twahuye amaso ku maso, hari ibibazo mwambaje ndabibasubiza ako kanya turi kumwe. Hari rero n'abambaje inbox nje gusubiriza hano, ariko hari nk'ikibazo umuntu akubaza ugasanga ntabwo wabona ukuntu gisubiza umuntu, ugasanga biragoye kukimusubiza, cyangwa se niyo byaba bitagoye ariko si ngombwa ko kiba rusange, bikaba ngombwa ko wakimubwira we wenyine, cyangwa se nawe ukamubwira uti ndumva icyo kintu ntari bugisubize bitewe n'umutekano w'ubuzima bwawe, sibyo? Hanyuma hano hari ibibazo 10 mwambajije, ngiye kubibasubiza rero. Niyo mpamvu nkoze iki kiganiro, ngikoze ari nijoro, kugira ngo mbashe kubisubiza. Hanyuma rero, ibibazo 10 mwambajije, ngiye kubibasubiza rero. Niyo mpamvu nkoze iki kiganiro, ngikoze ari nijoro, kugira ngo mbashe kubisubiza. Hanyuma rero, ibibazo 10 mwambajije, ngiye kubibasubiza rero. Niyo mpamvu nkoze iki kiganiro, ngikoze ari nijoro,
kugira ngo numvaga ntari burare ntabasubije rwose kuko byari bimaze iminsi uko buri munsi ndabyuka ngasanga umuntu yambajije ikibazo kandi ni byiza kuri IBTV Rwanda nicyo tubereye ahangaha ni ukumenyana ni ugukundana ni ugusharinga ibyiza tuba dufite namwe ngo bibagereho. Niyo mpamvu rero numvishe ntagomba kwirengagiza ibibazo mwambajije nkumva ngomba kubisubiza. Hari umuntu wabajije ikibazo arahita yiyumva yarambajije ngo Isabella ni muntu ki? Sugo nk'icyo kibazo umuntu agisubiza ate koko? Reka ariko ngusubize kubera ko wabimbajije ubwo ufite impamvu ushaka kubimenya. Isabella ndi umumama, mfite umutware kameme n'abana birumvikana, ndi umumama. Hanyuma ndi umuntu utari mukuru cyane ariko utari na muto cyane. Wenda ushobore kuba wifuzaga ko mvugamo imyaka yanjye ariko yo ntago nayikubwira, ni myinshi ariko si na mikeya. Ntago ari myinshi cyane ariko si na mike cyane. Ubyumve ko ndi umumama. Ngira ngo ni icyo ngicyo. Isabella akunda iki? Isabella akunda kuririmba, agakunda gusenga. Ego hari n'ibindi nshobora kuba nkunda wenda mujeho n'abandi bantu cyangwa se tudahuje, ariko mbere na mbere Isabella akunda gusenga, agakunda kuririmba. Ndibwira ko ngushubije. Ikibazo cya gatatu, icyo kibazo kirimo uduce dutatu. Isabella asengera. Isabella asengera muri Anglikani i Nyamirambo mu Biryogo ahantu hitwa kuri Saint Etienne, hafi na Kiste. Nsengera muri Anglikani, ndanabashuje abantu bose dusengana muri Anglikani, n'abashumba banjye bose banshumbye bariyo. Amahoro Imana itanga abane nabo kuko ndabakunda kandi nabo hari abo tubiziranyeho kandi ndabizi ko harimo abajya bankurikirana. Rero niryo torero ryanjye nsengera i Nyamirambo. Ikibazo cya gatatu kirabaza ngo ni iki gituma udacika intege muri uru rugendo rw'uyu murimo ukora? Ikintu gituma ntacika intege ni imbaraga z'Imana ziba zinshyigikiye, kuko hariho byinshi byagatumye ncika intege rwose, ariko Imana ijya inshyigikira ikabana nanjye, hanyuma sincika intege muri uyu murimo. Uyu murimo uragoye, byo ntugire ngo wenda ni n'ibintu binoroshye. Ni umurimo ugoranye cyane, ni umurimo usaba umwanya, ni umurimo usaba ubwitange, umurimo usaba imbaraga, kandi ni n'umurimo usaba amafaranga. Nabyo mujye mubimenya, ni umurimo usaba amafaranga pe, ku buryo abenshi muzabona baracitse intege muri ibi bintu, akenshi nuko amafaranga aba yabuze. Ashobora kuba yabuze amafaranga cyangwa se yabuze umwanya, kuko bisaba umwanya cyane. Ni ibintu bitatuma uryama ngo uruhuke, ni ibintu bitatuma wicara, ndetse mpamya ko kubivanga n'akandi kazi gasanzwe bwo noneho uba wumva ugiye nko gusara mu mutwe. Ariko hamwe no gusenga Imana niyo itwongerera imbaraga, niyo idufasha, niyo iduha kubasha gukomera muri uyu murimo, kuko atari yo twebwe nta nubwo twabibasha rwose, ko biragoye pe. Ariko Imana n'imbaraga zayo nibyo bituma tubasha gukomeza muri uyu murimo. Hanyuma ikibazo kindi, hari undi wambajije ngo ninde role model wawe ufatiraho urugero muri uyu murimo? Uyu muntu muramuvuga buri gihe, ngewe sinzi impamvu wenda abantu bakimumbazaho, wasanga ariko nari ntarabivuga hano, ariko role model wanjye ni Liliane Kabaganza. Buri muntu wese ashaka kwibaza ngo kubera iki se wenda, kubera iki se oya. Ngewe ni uwo nguwo, ni inshuti yanjye magara, kandi ni umuntu mba mbona hari icyo namwigiraho. Uburyo ameze physically ndabikunda, uburyo aririmba ndabikunda, kuva kera cyane narabikundaga, kuva aho namwumviye aririmba ngiyo ntekereje umugabo witwa Yesu. Kuva uwo munsi kugeza n'iyi saha ntago njya mpaga kumva ijwi rya Liliane mu matwi yanjye. Rero byatumye mukunda, numva mureberaho ibintu byinshi. Ni umumama mba mbona ukijijwe, ni umumama w'intangarugero, ni umumama umuntu wese yakifuza kumera nkawe, cyangwa se kugendana nawe cyangwa kumenyana nawe. Niko njye mba mbibona, kubera ko afite indangagaciro z'ubumana muri we. Rero niwe role model wanjye,
ndanamushuhuje ahari yumve ko mukunda kandi mukumbuye. Aha, hari umuntu wambajije ikibazo hano kiri fani cyane rwose gisekeje, ariko kubera ko yakibajije kandi yakibajije inshuro zirenze imwe, navuze ko ngomba kugisubiza. Yarabaje ngo Isabelle afana umupira. Icyo ni ikibazo kimwe. Se niba ari yego, afana iyihe kipe mu Rwanda cyangwa hanze? Ubuse nta bantu turi buhite dushwanara. Mu Rwanda ntago ndi bugisubize, iyo mu Rwanda yo ntago ndi bugisubize, kuko ubwo hari abantu nzi neza ko bashobora guhita bafata umwanzuro wo kuvuga ati kumbe twagukundaga bigeze ahangaha ufaniye ikipe. Murabizi namwe, ariko nkunda umupira. Icyo ni icya mbere ndagishubije, yego njyewe mfana umupira, ndanawukunda cyane kuko utuma nduhuka mu mutwe. Hanyuma hanze mfana ikipe ya Chelsea. Singikemuye. Ibyo ngibyo byonyine mu Rwanda ho ntago ndi buyivuge. Mu Rwanda zose ndazikunda. Ko nshobora kubisubiza ugasanga hari abantu tutumvikanye kandi wenda bari inshuti zanjye magara. Ndabaramukije abafana mwese muri inshuti zanjye mukunda umupira mutitaye ngo ni ekipi niyi. Ndabakunda mwese, ndetse tuzajya duhurira muri stade nta kibazo. Hari abo twahuriyemo ubushize, ubwo nimba twarahuriyemo ubushize ibyo ari byo byose wese utekereza ikipe n'abafana. Ntabwo iyo mu Rwanda nyivuze ariko irahari. Aha, undi yarabaje ngo nihe hantu uba uri ukumva hakunyuze? Ana yanjye, ahantu njyewe mba ndi nkumva ndanyuzwe ku buryo mba numva ntashobora no kuhava, ni mu rusengero. Mu rusengero niho hantu mbere na mbere mba numva nabo ubuzima bwanjye bwose ari ibishoboka nahaba, iminsi yanjye yose nayibera mu rusengero. Ariko kubera ko mfite n'urugo ngomba kwitaho, cyangwa se mu buzima ngomba no kugira ibindi byo nkora, ntaba mu rusengero, ntatura mu rusengero, n'iwanjye iyo mari mba numva nishimye. Ahandi hantu wenda se sinzi uburyo yashakaga ko mbimusubizamo, ariko iyo ndi ahantu njyewe mu ishyamba, ntitaye ngo nagiye gusenga, ntitaye ngo ahantu gusa hari natire, ndahakunda iyo micaye mba numva ndi kumedita neza cyane, kuko mboneramo imbaraga z'Imana nyinshi. Hari igihe ndeba inyoni nkayifataho nk'iminota nka 20 ndi kwitekerezaho. Hari utwatsi nshobora kubona mu ishyamba nkadutekerezaho umwanya munini. Rero iyo mpari mba numva naho nishimye, nyuma yo kuba ndi mu rusengero n'iwanjye mu rugo. Ahandi hantu numva ndi nkumva ndanyuzwe ni ahantu hari natire. Ahandi nshobora kuba nkunda numva nyuzwe iyo ndi ahantu ndi kumwe n'inshuti zanjye. Ahantu hose nshobora kuba ndi kumwe n'inshuti zanjye n'abavandimwe, mba numva nyuzwe cyane nta kibazo. Ikindi kibazo kiravuga ngo ese ni gute uhuza ubuhanzi n'urugo? Ana yanjye we, byose ni timing, ni ukwiha igihe mu bintu byose nkora, kuko ubwo ngubwo ubuhanzi ni kimwe, urugo ni ikindi, n'akandi kazi gasanzwe nacyo ni ikindi. Rero byumvikane ko utihaye igihe muri ibyo bintu byose ukora, kandi ngo ibintu byawe byose bigendere ku gihe, ntabwo byakunda. Kuko muri ubwo buhanzi nkora, njye nkora ubuhanzi ku giti cyanjye, nkanaririmba muri korali, rumva no kuri church haba hankeneye, na practice zanjye bisanzwe biba binkeneye, kandi n'urugo rwanjye rugomba kumbona, abana banjye bakambona, umutware wanjye akambona. Rero ndabihuza byose bigakunda, kubera ko uyu murimo si uwanjye n'uw'Imana. Imana iranshyigikira muri uwo murimo, kandi nkabona bigenda neza. Ibwira ngo ushubije. Ikindi kibazo ngo niyihe nama wagira abakobwa bahura n'abagabo babashuka cyangwa se bababeshya? Iyo nama kikomera, ariko nibyo abakobwa hanze hano bari guhura n'ibishuko byinshi, barahura n'ibintu byinshi. Usibye ko wenda ibi ngibi ngiye kubisubiza mu kanya gato cyane, ariko ndashaka kuzakora ariyo topic turi buvuganeho, tukaganiriza abakobwa
Ho mwabantu mwe kubona ucitse icyiciro cyo kuba uri umukobwa ukubaka urugo ni ikintu kiba gikomeye cyane. Rero hanze aha ngaha hari ibishuko byinshi kandi bibarindiriye. Hari ibyo mwijyanamo namwe ubwanyu muba muzi, hari n'ibyo mugwamo mutazi, hari n'ibyo umwanzi abateza rwose mutarigeze munabitekerezaho. Rero abakobwa nabagira inama yo kuba maso. Mbere na mbere nabagira inama yo gusenga Imana. N'abadasenga Imana izabafashe mwibuke gusenga, kubera ko Imana niyo byose. Ni nayo igena byose, niyo ibizi ibiri imbere y'umuntu, ni nayo ibizi ubuzima bwe bw'ejo hazaza. Rero njyewe nabagira inama yo kuba maso cyane, kuko gushukika kwanyu biba byoroshye cyane, kuko umukobwa siritu nk'ababa badafite nk'akazi, kubashuka biroroha rwose. Ugiye kukurangira akazi ugasanga yagushoye mu zindi ngeso, ugasanga gukoresheje ibyo utakagombye gukora cyangwa se ibyo utigeze utekereza ko byakubaho. Ariko mube maso kandi musenge cyane. Njye numva ariyo nama nabagira. N'ikindi kibazo gikurikira ndabona bijya kumera kimwe, ngo niye nama wagira abagore ngo mu gihe urugo rurimo gusenyuka. Mu gihe urugo rurimo, abagore rero mbibira akabanga ko kuri icyo kintu. Mbere na mbere abagore nabagira inama yo guceceka. Ntabwo mvuze guceceka ko wenda wagenda bikakubyimbiramo mpaka ukazabasitinga nyuma. Ahubwo inama nabagira nuko nabo muririra cyangwa se abo waririra uba utizeye neza ko bose bari kukumva nk'uko ubabaye. Icyo ni icya mbere nababwira. Ikindi bakaganira, bakicara bakaganira, bagahamagara abantu bizewe. Nubwo bisigaye bigora kubabona abo bantu bizewe, biba bigoye, ariko hari abantu rwose nawe uba uvuga uturiya muntu ni inyangamugayo. Kandi mujye munarebera ku ngo nabo bubatse. Hari igihe umubona ari inyangamugayo hanze agenda neza ibintu ari amahoro, ariko iwe mu rugo nawe urugo rwe rwararangiye. Uwo muntu inama yakugira ibyo ari byo byose ashobora kukugira nziza, yego, bitewe n'uko nawe yayigiriye, ariko ashobora no kukuroha. Ashobora no kukuroha ugasanga gukoresheje ibidakorwa, ukikanga bibaye bikuruta uko wabitekerezaga. Rero icyiza ni uko wareba wa muntu ubona nawe byibura mu rugo rwe nta rugo rutagira ibibazo, ariko byibura ukareba ukabona mu rugo rwe we uko biri, ni urugo rw'intangarugero. Zirahari pe, zirahari ngo z'intangarugero nyinshi ureberaho ukavuga uti ruriya rugo Mana ndabibona ko rwubatse neza. Zirahari, nimba mutanazizi njye ndazizi. Rero abo bantu iyo ufite ubushobozi bwo kuba wabegera ukaganira nabo, uramuganiriza. Ikindi mujye musoma ijambo ry'Imana. Buriya iyo urushye, iyo uremerewe, bibwire Yesu niwe nshuti y'ukuri. Iyo ndirimbo tujya tuyiririmba. Aho kugira ngo wiruke uhita ujya kubwira umuntu utifasha bimeze gutya, jya usoma Bibiliya. Jya usoma Bibiliya uzasangamo ibisubizo byawe. Nta kibazo n'iki na kimwe kibamo kidafite igisubizo mu ijambo ry'Imana. Hanyuma wegere Imana usenge cyane, uyereke uyibwire uti urugo rwanjye ndabona ruri kugenda rwose rujya habi, fasha Mana yanjye urugo rwanjye rwe gusenyuka. Kuko namwe hari igihe mu rutiza umurindi mwabona rwasenyutse, namwe mukarufasha kwisenyura. Ugasanga urimo uragenda ubibwira abantu bose, kandi wenda uravuga n'ibitari byo, kandi wenda uravuga wenda ibyo urimo uvuga n'ibyabaye birahabanye, nta hantu bihuriye. Ugasanga rero wishyize hanze, abantu bose barakumenye, kandi wenda rwari rutaranasenyuka. Umugabo mwubakanye nawe agatekereza atari ko se umuntu uri kugenda avuga ibi bintu, cyangwa se umuntu uri gukora biriya, nidukomeza kubaka nabwo bizagenda bite? Kuko ugasanga hajemo gutandukana. Rero njyewe nabagira inama yo ubwabo babiri nimba byanze ko bicara ngo baganire ku kibazo bafitanye mu rugo rwabo, nibegere abantu babafashe. Nimba ari abantu basenga baba mu itorero, nuko muri no minsi ngo abantu ibintu byose babigize bibi, bumva ko no mu itorero kubivuga ari ikibazo. Mbere ubundi itorero ryaberagaho gusana, ntabwo ryaberagaho gusenya. Hari rero n'ubu itorero ricyubatse kuri Kristo rigifite izo mbaraga n'ububasha bwo kuba bakugira inama ukongera ukubaka. Jya ubanza rero urebe ahantu uri, urebe itorero uri gusengeramo nimba ryagufasha kubaka. Ugende wegera umushumba wawe niba ubona koko byakurenze, byageze aho mutabasha kubiganira ngo birangire, wegere umushumba wawe agufashe.
kuko nicyo babereyeho, baradushumbye. Muri uko kudushumba harimo kutugira inama zabo rero iyo tuzikurikije, kuko baba bari imbere yacu nk'abashumba batujyana ku nzira y'Imana, batwegereza Imana cyane. Rero nimba wowe ubwawe imbaraga zanze zo kuba wowe wakicarana n'umutware wawe ngo muganire, mugire ibyo mwubaka cyangwa mugire ibyo mwozuza, egera umushumba umugisha inama, nawe umushumba mwiza azakugira inama. Njye ndumva ari byo nababwira. Ikindi cya nyuma, ngo niyo nama wagira abakozi b'Imana muri iyi minsi. Abakozi b'Imana muri ino minsi nabagira inama yo kongera bakagaruka ku isoko bagasoma Bibiliya. Dukeneye ijambo ry'Imana kuruta ibindi byose batubwira, kuko harimo abakozi b'Imana b'ukuri, ntabwo mvuze ko ari bose. Harimo abakozi b'Imana rwose bakiri kuri wa mwimerere w'ijambo ry'Imana, bakigisha kureka ibyaha, bakigisha uburyo ushobora kuba muri iyi si utunganye. Barahari. Harimo n'abandi babigize bizinesi, babihindura ibindi bintu utamenya, akumva ko natakubwira ko ubonye visa, natakubwira ko ubonye inzu, natakubwira ko ubonye imodoka, utari bumwemere nk'umukozi w'Imana. Abo ngabo nabagira inama y'uko inkoni y'Imana iri hafi yabo cyane, nabo bagaruke ahubwo bihane. Niyo nama nabagira, bagaruke bihane, bongere bisuzume, barebe niba bagisoma ijambo ry'Imana nk'uko barisomaga mbere, barebe nimba umwuka w'Imana ugikorana nabo nk'uko bakoranaga nawo mbere, batazikanga bamaze kwandura indi myuka bakajya baza batubeshya ko bari gukorana n'umwuka w'Imana. Nicyo nabagiraho inama abakozi b'Imana, kandi rwose musenge cyane Banyarwanda. Ndabona igihe tugezemo ari icyo gusenga pe, ni icyo gusenga tukegerana n'Imana cyane, kuko hariho byinshi bigoranye bishobora gutuma dusenga ndetse cyane, kandi mwese muri kubibonesha amaso. Ibibazo mwambajije ndumva ibyo nari nahisemo gusubiza ni ibi ngibi. Harimo n'ibindi byinshi bagiye bambaza, ariko nkabona biri ni personal, atari ngombwa ko ndi bujye kubivuga public. Rero ndabashimiye Imana, mwarakoze. N'ubu kandi mukomeze, n'ubundi nzajya ngenda nongera ndebe ibyo mwambajije, nzajya mbisubiza rwose, muhumure. Mukomeze n'ubu ngubu mumbaze. Nimero yanjye ni 078 53 91 691. 078 53 91 691. Ushaka kugira ikintu cyose wambaza, iyo nimero ihoraho rwose, ntabwo igivaho. Haba kuri WhatsApp, niri kuri WhatsApp ibiriho, nagusubiza rwose icyo wakumva ushaka kumbaza cyose. Hari inama, hari ibitekerezo wumva ko nakugiraho inama, nabikora. Ariko nanone n'abampamagara mumbwira ibindi bintu biterekeranye, biriya bintu si sawa. Mujye mumbwira ibintu mwumva biri bujyane n'umujyo w'ibyo nkora njyewe, ko nimba umpamagaye rwose umbaza ibintu nanjye ntasobanukiwe, nshobora kutabigusubiza kandi ugasanga untwaye nabi. Ariko ntabwo ari byiza kubaza nanone umuntu ikintu uzi ko nawe ubwawe bakikubajije cyagukoza isoni. Icyo ngicyo nashakaga kubabwira. Imana ibahe umugisha mwinshi rero abantu mwari muteze amatwi ya IBTV Rwanda. Imana ibishimire rwose Banyarwandakazi, mu kazi ingamba zo kwirinda icyorezo cyatwugarije cyane. Rero mu kazi ingamba, kandi musenge cyane tworoherwe. Imana ibikureho, ifite ubushobozi bwose bwo kukirandura, nta n'ikindi kibayeho. Ariko biradusaba gushyiramo umwete mu ngamba Minisiteri y'Ubuzima itutegeka cyangwa se tubwira. Dushyiremo umwete cyane, dushyiremo umwete. Nawe ubwawe jya wirinda batarinze no kukubwiriza. Ubu bafite impuhwe zirenze izo wifitiye we ku buzima bwawe. Ndibwira ari we wakabanje gufata iya mbere yo kwirinda. Rero Abanyarwanda twirinde cyane pe, twirinde, kuko biri kugaragara ko iki cyorezo kiri kuzamuka cyane. Ubwo ibitari ngombwa byose muzi mureke tubireke, ibitari ngombwa tubireke kugira ngo turebe ko basi wenda twakoroherwa pe, kuko twari dufite u Rwanda rwiza ruryoshye, ariko hajemo icyorezo urumva biba bibaye ibindi.
rero Imana ibaho umugisha mwinshi, ndabakunda cyane, abankunda ndabakunda, n'abanyangagiye ndabakunda, kuko wanyanga utanyanga, urebye ukunyanga kwawe niyo mahirwe yanjye, kuko ngewe nkunda abantu banyanga namwe, kuko muba mwataye n'umwanya wanyu muza kundora, bivuze ngo kundeba kwanyu nawo ni umugisha kuri ngewe rero sinabanga, kubera ko mumpesha umugisha. Jya wirinda kwanga mugenzi wawe rwose, mujye mugerageza mwirinde kwangana, kurwango si rwiza, kurwango bavuga ko rubanziriza kwica. Umuntu iyo akwanze final arakwica, bivuze ngo mujye mwirinda kwangana. Imana ibaho umugisha mwinshi rero, mwari kumwe nanjye kuri IBTV Rwanda, reka tuzongere ubutaha, twongere tuganire, mwongere mumbaze ibibazo mushaka ko mbaza, mwongere mumpe inyunganizi, mungire inama, muntere inkunga yanyu mba nyikeneye cyane, amasengesho yanyu ndayakeneye kuruta ibindi byose nkeneye, ni ukuri. Mujye munsengera kugira ngo nanjye uru rugendo nzarugendemo neza, ibigushije abandi ngewe ntibizangushe. Murakoze, Imana ibaho umugisha mwinshi.